Dans l'est de la RDC, la vie reprend sa cour normale. Une année après des violents combats qui ont été signalés entre les combattants de la M23 et l'armée congolaise soutenue par les milices wazalènes FDLR, dans les territoires de Rutshuru, des combats ont été violents, les traces de la guerre sont palpables dans les cœurs des habitants. Parmi les zones qui ont été directement touchées par les combats, il y a la localité de Bwiza, en groupement Bichoucha, en territoire de Rutshuru. Cette localité, située à la limite entre Masisi et Rutshuru, a été ciblée par plusieurs attaques des FARDC, Wazalène de FDLR. Ces derniers ciblant la communauté rwandophone, dont les membres de la communauté Tutsi qui habitent dans la zone. Comme en témoigne cette femme. M23 igera hano mu Bwiza twagize ihohoterwa cyane ku byerekeye ingabo zari zituyoboye arizo FARDC zikajya ziduhohotera zitwambura ibyacu no gufata abagore ku ngufu. Nicyo twagiye nizo mbogamizi twagiye duhura nazo ku bwa FARDC. Mu mirima twarahingaga bakabijyana gasarura ibyo duhinze ibintu ngibyo. Ambo twajyaga mu ishyamba tugiye gushaka imibereho mu buryo bwo guca amakara. Ubwo abagore bageragayo bagiye kwikorera amakara, hari ababaswe bagera muri 4 bonzi ibintu ngibyo. N'abandi benshi barahari ariko bo ndabasha kumenya amazina. Gusa byo hohoterwa twahuraga naryo. Kenze z'ukwa 10 twahuye n'igitero cyari gikomeye cyane ku buryo kibara tuzungurutse hepfo no haraguru tubura icyerekezo, ariko Imana irahaba. M23 irahagoboka igitero bakiburizamo ndihagira icyo tuba, ariko umugambi wabo wari wo kutumaraho. Nibuka umusore twari duturanye witwa Nkamije n'undi musore witwaga Gashema n'abandi bishwe bazira ko ari abaturage, bazira ko ari M23 kandi mu by'ukuri bari abaturage. Amahinduka twarayabonye cyane, ubu dufite umutekano, turaryama tugasinzira. Nugize amahirwe yabonye hahinga arahinga agasarura ibye ndakibazo. Turugushimira kwanza ubuyobozi bwa M23 n'ubundi tunayisaba ubufasha. Abana dukeneye amashuri, imiti kwa muganga, dukeneye ubufasha n'imigezi turayikeneye hano mu Bwiza, nta mazi abakure ibintu ngibyo. Suite aux offensives des FARDC dans les Massissi, Bwiza a été transformé comme un millier de refuges, des milliers d'habitants qui se sont réfugiés dans la zone. Des femmes et enfants au risque de périr s'étaient entassés dans cette petite localité au risque de leur vie. Des notables locaux racontent les calvaires qu'ils ont vécu suite aux attaques qui ont ciblé les civils et pillages des bétails des habitants, en majorité agro-pastorale. Mu gihe cyashize twari twarishize hamwe kubera ko leta itatwumvaga, twubaka amashuri mu nzego zacu twari dushoboye. Hanyuma yaho intambara yaje kuba, hano haba icyicaro cy'abari baturutse hirya no hino. Ni ukuvuga ngo abaturukaga Ingungu, baturukaga za Mahanga, baturukaga za Murambi na za Bunyori ndetse na za Kirumbo hepfo naho bita Inyange na za Gicanga na Burungu n'ahandi hose. Hano haba icyicaro cya bose, inka zaturutse hose ziza hano. Ni ukuvuga ngo hano mu Bwiza niho abantu bahungiye, bahunga FDLR, Wazalendo n'ingabo za leta arizo bita FARDC. Ni ukuvuga ngo uvuga ururimi rw'ikinyarwanda wese bagombaga kumwumva, bamara bakagira icyo bamutwara. Abantu rero bagize ubwoba baza guhungira hano kuko twari benshi, bibwira ko wenda natwe nibura twagwa hamwe. Inka zose zaturutse iyo twari dufite imyaka, nta myaka urumva ko inka zari nyinshi bihagije ku buryo zajyaga zigwa mu misozi. Hanyuma noneho inka zose zaturutse hirya no hino zateraniye hano. Abaturage bose bo muri ibyo bihande nkubwiye baje hano ku buryo nta hantu wabonye inka zihagarara ngo zirishe
sibyo ko zimwe zagiye zicwa n'inzara ngo ubwo ubuzima twabayemo icyo gihe. Bon, nsubiye inyuma ho gakeya abo bantu bose bamaze kugera hano, hariya muri za tongo niho hari ibyo bice byose mvuze, ndetse no hepfo y'igicanga twari turi mu mazi abira hagati, nta kundi twagombaga kugira. M23 yaraje idukora muri icyo kibazo, hanyuma yaho irabatsimbura bo bariruka. Ariko ubuzima twasigaranye muri icyo gihe, yene nakubwira nko kuri tarike 15 z'ukwezi kwa 10, aho niho habaye ikibazo kirebereye, tutajya imbere tutajya inyuma, tugira amahirwe rero M23 bayiraza, ubwo habaho guhangana, tugira amahirwe irabatsimbura, ubuzima bwacu bwakomeza. Icyo gihe no kuvuga ngo yaba ari abantu barapfuye, yaba ari amatungo twari dufite, yaba ari mu mashuri, n'intebe zabaga zirimo n'ibyumba byose baracanaga bashaka kutugira nabi. Ari abapfuye, ari inka zagiye, n'amatungo yose muri rusange. Ubwo ibyo urumva ko twabaye muri ako kaga kameze gake. Iyo tarike bari baturutse impande zose, FDLR yari iri mu ishyamba, FARDC yari hano muri za Gicanga, abazarendo bari baturutse hano muri za Bukombo n'ahandi nkaho. Ni ukuvuga ngo twari hagati nk'ururimi, ntaho twagombaga kujya. Cyokora ku by'amahirwe habayeho gutabaza, M23 iraza idukura muri ubwo buzima. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu inka zamaze kugera muri za Masisi zivuye hano, n'abaturage bagiye basubirayo hirya no hino no muri za Ngungu ubu bariyo, kubera M23 yatanze igihe cyayo iradutabara. Ubundi hano umugabane munini tuvuga ururimi rw'Ikinyarwanda, kubera ko turuvuga rero kandi akaba ari byo bashakaga gukuraho, ubwo nicyo cyatumye bibasira hano. Ariko navuga n'abandi mu mpande zose baje hano, kubera ko n'uwavuga ururimi rw'Ikinyarwanda wese ahandi yahungiye hano. Ubwo nabazaga bari bafite umugambi wo kugira ngo wenda nibura bagende bagende muri za Rucuro, ariko ntibyashobotse kuko hariya muri za Tongo hari habambye abo bantu. Rwose ni amahirwe twagize, n'ubundi niko byari bimeze, kuko nta wagombaga kurokoka. Ni ugutsembatsemba umuntu wese uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda, atitaye kuvuga ngo yenda ngo ni umukongomani, ni umurundi, ni oya pe, uwo ari we wese utuye kuri ubu butaka kuvuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Ubwo navuga njyewe uko nabibonye, bari bafite akoshye ka FDLR hari, kuko FDLR na mbere hose n'ubundi hari ibihe umuntu yumvaga uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda wese barumvikanye ngo badukureho, ariko ntibyashobotse. Kugira ngo torokoke nongere misubiremo, nuko icyama cya M23 cyadutabaye, nta zindi imbaraga, nuko badutabaye bagatanga igihe cyabo. Na nicyo gituma wumva inka zaragiye zijya hirya no hino, ubu turorora, ariko nta kantu na kamwe kagombaga kurokoka iyo icyama kitadutabara cya M23. Grâce à l'intervention de la FM23, les attaques sur Bouiza ont cessé. Aujourd'hui, la cité est considérée comme une cité des martyrs et a constitué un lieu de refuge et sauvé des milliers d'habitants. Aujourd'hui, la population de Bouiza plaide pour un soutien économique et qui, en majorité, ont perdu des bétails, des proches suite aux attaques des FARDC, FDLR et Wazalendo. Ubuzima muri iyi myaka turimo bumeze neza, aho icyama cya M23 kitubohoreye. Twahuye n'akaga gakomeye, aho icyama cya FDLR na Nyatura ndetse n'ibindi byari byaratuzahaje bitwikira abantu bikatunyaga n'amatungo. Twarahababariye cyane, turateseka turara mu bigunda, abaturage, abana batoya ndetse n'abadamu babashije kugeraho ingaruka nyinshi cyane. Ariko ubu ngubu aho M23 yagereye ahangaha turatuje, dufite amahoro, turatekanye, turarya, nta kibazo ubu ngubu dufite. Nibura ibibazo twaba dufite nibyo twaba twarasigajwemo n'ingorane z'ibyo byama byose byatambutse. Nyatura na FDLR nibyo bibazo ngubu turwana nabyo, ariko cyane ubu ngubu turatekanyeho icyama cya M23 cyagereye ahangaha. FARDC yafashe abagore ku ngufu, FARDC yarashe abantu cyane bahora ubusa. FDLR yagerageje yakoze kenshi kunyaga inka z'aborozi, amahene n'intama n'ibindi. Kwica abantu nabyo barabikoze. Buriya ni ukuvuga ngo kuba mugeze hano mudutunguye ntabwo dushobora kwibuka umubare, ariko icyo nzi cyo ni uko ari inka nyinshi cyane. Yes, barahari.
barahari. Aborozi bari bafite inka zabo ugeze FDR irazitwara irazinyaga ndetse na Nyatura, ubu baraho ngo babereye gutyo gusa. Ubwa mbere baraje bica abantu, ariko cyane bibanze ku bwoko bw'Abatutsi, bishe abantu umuntu muri centre Nyoboye, hapfuye abantu barejuru ya 7 babica kubera ubwoko no kubanyaga. Ubukurikiyeho bakongera bakafata ubwoko bw'Abahutu bana n'Abatutsi nabo bakabagirira nabi, bakabangiriza no kubabibamo ingengabitekerezo y'amacakubiri. Ubufasha twasaba nuko buno amahoro dufite n'umutekano dufite ni M23 itaza kugera hano, nda muturage ubukira ahangaha utarapfuye ubu ngubu aba yarahunze nawe akagera kure. Twasaba nuko icyama cyacu cya M23 cyashigikirwa kigatizwa imbaraga, kigakomera kikagerana hirya no hino, ahandi bakiri mu karengane naho bakabarenganura. Icyongeyeho nuko badoreza ingunga, hari abantu benshi ahangaha bari baramenyeye ubworozi bw'inka zinyagwa na babira byama bya Nyatura na FDR, ubu baraho gutyo gusa. Niba hari ubushobozi nabo bafashwa bakongera akabareba ko bakongera kunywa ku mata. Grâce aux efforts des autorités locales de la FM23, la route Kichanga-Buiza a été réhabilitée, mais l'assistance aux villageois pour des infrastructures de base et le rétablissement d'une sécurité permanente reste un vœu des habitants, vu la proximité de Buiza avec le parc national de Virunga, où se vivent encore quelques groupuscules des FDLR, Cerbère Hutu rwandais, et a commis le génocide en 1994 contre les Tutsis au Rwanda.